Wa mwana, uri mu kubyuka isaa 6, takubyuka kare ngo urebere umugabo icyayi, harebe icyo ashira mu nda, ngo wageze mu mushasha. Mukecuru, ibyo ngibyo ntaho uhuriye nabyo. Umugabo ni uwanjye, ntitumusangiye nawe. Waramubyaye se maye? Waramubyara, ariko naje Wajya ureka yanshatse. agasuzugura, ariko bakakubwira ukuri. Watukuye wanywa nka kurya kw'inyama y'ingurube, kuratukura ibiki? Ibitsika urabiciye, umunwa urawutukuje, ni ibiki wisize maye? Yego rata. Pa amahoro, ni ukuri, pa amahoro rwose. Ntako nkugize ngo abe ubu nyine ntimukibwibwa, ntako nkugize. Iminwa ni Ishwa. iyanje, ibisike ni ibyanjye. Ntako nkugize. Inzara ni izanje, ntaho uhuriye nabyo. Uzoza wubaha mama, niwe wakubyariye umugabo. Ubwo se nawe uteye uturutse? Ubwo se njyewe uzi ko tutavukana? Aha maye we, umeze nka ya mbeba yamenye umushasha nyuma ya ufite saa wari 6. kuba uri mu rwawe rugo. None se ko ntagiye, ngomba guteta? None se uratetera iruhande rwanje cyangwa uratetera mwanyoko? Muno gasi mwanyoko, muno ni mu wanje. Kumwe na mama. Karantetera, aragutetera ngo n'umugabo wawe ananiwe kuguteteraho, ngo uratetera umwana wawe. Mumpa amahoro pe, mumpa amahoro, muno ni mu wanje mukecuru. Ejo bundi uko Muno ni nkubutse mu wa wanje mwana we. rwose. Dema, wage wubaha. Tugikora hasi, tugikoropa, tugikubura. Nkakorera iki murimo? Eh. Nimushaka ko mpakora muzayisohoka. Mama, si Ukeneye ko uko dusohoka? Rwose. Yowa. N'ubundi sinari nzi kuri bugaruke, nari nzi kuri kwa musaza wawe iyo wari wagiye ejo. None se maye we, wananiwe kubwira umutware wawe kutadukeneye muri iyi nzu? Ibaze. Uza uvugiramo kwahanga kurya kw'igiheri kituma utaza uvuga arimwo ngo ashake uko atubwira. Muzayikora, muyikore mwe. Mama, nuko waza byuka saa 6 wagiye. Ahubwo ngiye Ngafura kongera. imyenda, ngateka, nkavoma, koza abana Aho. aryamye. Ngiye kongera mama, ngiye Uzigenza mbonera kongera. ibiryo, dema. Ngiye Wagiye kongeraho ukize. amasaha ya 2, zari saa 6 zigiye kuba saa 8. Umaze kwitukuza wa mungane. Ni nk'umushikazi Mama. uhagurisha amamesa. Ubwira se ngo twebwe ntitubishoboye, nubwo twavuye ejo bundi, ariko ruguru turabizi. Ndamaze nitukuze, nawe nubushaka uzitukuze, ntacyo bisaba. Ntabwo Ariko si ubwo muturage nakwitukuza. ubona atukura ko uwo mubiri utofata nawe. Kera abaye umuturage wowe umanutse ejo. Ejo mama. Ejo mu niba gitondo. ari kuwa kabiri, nanjye sinzi. Iri ko bari bakare mama we, iri ko bari bakare rwose, afite umubiri wotukura, uyu umeze nk'uwaruca amanywa. Ese we, uwawe watukuye, wewe akazugira umwate ukazugera Uyu ku mubiri itama. Uyu mubiri wotukura, ngaho wundebera uwo mwate mama. Wewe akazugira umwate ukagera ku itama, si ngaho wamyotse, hiwazoreka gutukura. Mama, njye yabura si amavuta ya hariya wisiga. Ariko Tufite njye umubiri wofata mu simbishaka. mavuta. Kaba bazabashiramwo peteroli. Nibashaka bashiremo gapopa, igikuru ni ugutukura. Mumpe amahoro, ndi mu rugo rwanje, uwumva arushe, uwumva ananiwe, Aho. inzira iratemuye ahangaha, buri wese akora icyo yiyumvamo. Kandi aha ndi mu wanje mukecuru. Yokoye manyana Waje yanjye. Musaza wanjye ngo yarashatse. Waje kumbera umusonga. Niko yewe mwana, iyi mico wadukanye Dema, ni uko iminyaba. akubwize, akubwiye ukuri. Iyi mico Uza umanu guca mu ugize ziko ni ntabwo iminyaba. tukuza gusha. Ese aya yose ngo nuko wogeje udusahani wanakorobye, si bo batuririyeho? We ntukirya. No n'ubundi guteka kose ni ukubera mwebwe. Noneho umugabo wawe yoza arara ubusa. Arari ubusa kubera iki? Tuve muri ino None. nzu. Mfite amafaranga Ntabwo nogenda twe turi abakozi mama, ntabwo hariho turi za resitora abakozi. kamugurira akarya, ariko kuva ngo nje mu gikoni nteke ni ukubera mwebwe, wari ubizi? Ntukaze uteka, uza wicara turebe ko uwo mugabo wazoza aza ngo aburare. Uzobona, uzareba ko Njye azabura. nzamugirira impuhwe mama, usigaye Uzoza ubyukira. umukeke. Ayiwe, ico naco ntekera iki ko na zino nzoga ari izo guteka hano? None Hano hanze hariho ibiryo. Bitetse. Mfite ifaranga mama. Murarwaye inzoka. Mama, njye Ubu ntabwo ugiye ndi kuzoza umukozi. urira ku muhanda ahangaha Uzamu- Mama, kw'ibarabara. n'igihe uza ubyukira buri munsi. Wishinge nyoko, uri umukobwa, kurumva uri Ah. umukobwa, urabizi ko uri umukobwa. None Ujye wishinga gushakwa biba bivuze ngo wubahe ababyeyi? Ese ko nyoko Erega nibo atagira iyo babiteye. mico, iso ntiyagiraga iyo mico, wadutse wahuye nande? Wahuye n'umujenesi aha hanze, dore ko aribo bagira abagore bakaza bitukuza wa mwana we. Ibyo byose nibo wabiteye. Jewe Baraje. ndakubwira. Wigira umusonga Ejo nzaba muri ndi mu rwanje. Kandi uzi ko ndi mu nikorera rwanjye. mwenyine. Mwaja mu rwawe. Ukeneye ngo nje mu Ni wanjye? ukuri. Noneho wowe kugira ngo bikorohere, uwanyu naza umubwire. Dore niwe wanzanya. Mubwira ntufite akanwa. Niwe wanzanya. Ntufite akanwa. Oya, sinaje Iyo guteranya abana. Sinaje Amahoro guteranya rero, abana. amahoro. Ureke uyu nguyu ayikore. Nzoza nageza mbyuka saa Nyama 6, indi ubundi saa uyikora, 8. indi uyikora. Nyesi ndi umukozi. Uziko twavuye mu ndimwe nawe ariko nta n'ubyuzi. None se ko atagushaka? Mama azagira ngo yantoye aha ngaha wenda. Oya, ntukaze uko. Mumpe amahoro pe, mumpe amahoro, ndi mu rugo Uzumureka rwanje. akorere. Mukecuru, kurumva ibi byose niba wabiteye. Haguruka, gumva imbere, genda iyo ngiyo mu gihumba. Haguruka, kurantera iseseme, ndakurukaho. Haguruka. Tukubise. Genda. Amahoro. Ya. Ayiwe. Ntukaze usuzugura mama. Ayiwe. Mama, niko bantu bino baza bamera. Ariko hari abantu ga bari mu kuja kwita abana amazina ntamenye ibyo yavuze. Barahari. Umunsi nyina amwita Nyirashyano, naramubwiye ngo wa mugore, ukoze igitangaza. Hari umuntu uza wita umwana we Nyirashyano? Nubwo mama ejo bundi yavuye None nyina akuze ahaye abishano. Yavuye mu ruguru ari muzima, mutaraga mutaraga. Ibi byose abyikoze ejo mu gitondo. Ntoya muza mwita abana amazina mwatekereje. Ariko mama Nyina yaramubyaye, amamwita ngo ni Nyirashyano. Ih, Nyirashyano, ishyano. Bivana n'ibyo akora uyu nguyu. Noneho yatangiye amakuzungu mu nda ya nyina. Ah, mama we yabimwise aho abona afite politike buriya. Hey! Genda uzobwire ga musaza wawe tuve muri iyi nzu. Naho njyewe sinobasha ibyo bintu. Umubwire ati njyewe yavuze, ubwire musaza wawe ati njyewe yavuze. Ubwo muramukazi wawe adashaka ko noneho tuguma muno, umwana w'abandi azoza abyuka yatukuje umunwa. Tubone ibitsike ibiryo ibi ryari mama? Tuzicwe n'inzara kuko kose ari kwirwa yanduka. Nta biryo, za mayonnaise ziri iriya mu bikoni, aza nza nzibona ari uko yabyutse. Njye simenya n'iyo biri. Aha. Ntayo nza mbona. Yo. Ariko mama, buriya nimbwira umugabo wiwe ndaza kubimubwira, ariko abagabo bino ntibazabumvira, bazabumvira abagore cyane. Oya ye, namwumvira nta kibazo. Twumva ibyo turi Nta kibazo. Ese ni iki kuhaye urunguru? Aho bahereye uwo mungara hagwerera wuzuye, niki cabaye? Niki? Nakubwiye ngo mpe amahoro, usohokere mu nzu. Ukeneye ko nsohoka? Urabona Rwose, ukuntu uri Ii, gusuzugura reka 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 reka. Bagize ngo ibindi byanjye mu kajembe. Oya ye, reka uwanyaze, reka uwanyaze. Noneho ga nimara Ufite gavugane basaza nawe. bawe hano, ufite Sohoka. ba nyokoro, ufite bande, ugende undekere mu nzu yanjye. Wewe se warambyaye? Dema. Singira unabyaye, umugabo wawe arambyaye. Kurisha no mu nzu. Wirirwa uvuga ngo urashaka mukecuru, urashaka mukecuru, si nguyu. Ko ibyo tukuza we. Mama, turaye. Ah. Genda maye. We nyubashye mama, ngiye kugutekera gusa, ariko sinari kumutekera. Oye maye we, uwo muco ni uw'abashiga. Umuco wo guhangana mu nzu ni uw'abashi. Genda uteke, genda. Mama. Genda. Reka nkubaye, ngende. Genda mama. Yo. Yo. Oya, umuriro uratse. Wiriwe mukecuru. Wiriwe daye we. Wiriwe, wiriwe. Wiriwe. Wiriwe neza. Wiriwe. Uratagangaye. Umuruho uranyishe noneho. Urakwisha ye. Mwiriwe Ese mutesi. izuba noneho riri aha hanze. Aya, Ryari ritumase none. Akazi kanabaye kenshi uyu munsi. Ni amahoro, ndimo kwama nirirwa ahangaha muri iyi nzu yanyu. Usarirega imuhira kurya ngo umuntu yakaza aja ku gatorero n'abandi bakecuru hariya, tutubasha gufata amasuka ngo duhinge. Uzoza wirirwa ukinisha abana. Ese ico naco Bari hehe abo bana banyu ngo baba bagiye ku masomo? Ese ayo ntibaza masomo yo bataha. Baza bataha batagangaye. Bakaba babaryamisha. Bazoza bareka ube nk'ubakinisha. Niko musa. Noneho reka nkubwire musabwa, uku iki gihugu ga nicyo kubamwo abasore b'imburamukoro. Umva. Bimburamukoro noneho baye gutema. Oya, nicyo kubamwo abasore b'imburamukoro. Nta musore uzuyerera iw'abandi. Uko abantu bose bari muri iki gihugu ni ukuyerera, ko twese twarayerereye duta Ushatse igihugu. kuvuga ko iyi minsi yose nza nje ku kazi ntaco nza nkora. Wataye igihugu iwanyu. Uko iyo uguma imuhira ukaza ukora ukorera mu gihugu cawe se, kuragira ngo ntiwari umugabo? N'aha ngaha wirukanke ngo winjize ngo iyo kawunga mu nzu, ngo wishure iyo nzu. Imuhira hari umuntu wakaza wishura inzu? Twarajega mu mahanga. Ya. Turareka se kuzishura twaraje mu mahanga? Twapfuye ubusa nk'umushonge w'amagi wamenetse hasi. Oya, ntakundi noneho. Noneho nari mfite agatekerezo, sinzi kukumva. Nari mfite agatekerezo kavuga ngo ndashaka ko tuja mu nzu yacu nje nawe, nta mwana y'inamazayiri. Ngo gute? Turashaka kuja mu nzu yacu nayo inamazayiri, noneho tube mwacu. Ntako wabaye? Oya, ndi muzima. Uje mwana? Tuje mwacu. Wowe na Nyamazayire? Kurumva se ko izo ngizo zoshoboka? None musa, kurumva ko twoguma muri iyi nzu? Nzoza nyishura inzu zibiri. Yewe. Ejo bundi kera nkumanuye mpankubwira ngo uje hano ngurere, dore urashaje, none ngo nkujane mu wawe. Iyo uranjana mu wanje, none ko ariko mpaye mbona. Gumamo, hari icabaye? Aya, ntacyo. Hari icyabaye se? Oya yedaye, ntacyo. Ariko nyine ubwende ubiganire n'uwanyu, turashaka kuja mwacu. Sinobona ubwo bushobozi, mukecuru. So wabaye gute? Cyangwa Uri mu kubona igicuku, ndi mudushakire mu kugenda. Mudushakire Kaje itike dusubire imuhira. Erega ntusuye imuhira muri ibi bihe. Sinasize yoso iso uri mu kurwana n'amayi, aho niko gampa nkubwira ngo uku twese twarayerereye, uwo fashe inkoni agafata umupanga, undi imbugita, undi iki, iyo nkoho, umugani w'Abarundi nibo baza bayita inkoho, nabo bajenesi ntibagume kudusuzugura. Noneho ganje nari nsariye ngo dusubire imuhira. Tuza mashi, tuza. Ntibaga tudasubiye imuhira. Tuza. Ariko tube tugiye mu nzu yacu. Wewe uzi ubushobozi bwo mu ivire ukuntu bumeze. Uri mu kugira ngo hari umurima wabonye ngira hano? Ni nk'ibyo byose ga, ariko ga. Hano kugira ngo mbone amafaranga y'ishuri ino nzu mba nakoze, uri mu kubona ukuntu ndi mu kugera hano natagangaye, no kubavugisha nkananirwa kubavugisha, n'abana nkananirwa kubavugisha, kugira ngo mbone ifu hano, kugira ngo mbone ibyo bishimye, ibintu byose hano. Numara uje mu nzu yawe, nzoza nyishura inzu zibiri, mbone n'ibiryo byo kubahahira. Guma muno, ntawe wabije. Ndabizi se n'amazayiri, ngwino hano ma, dore musaza wawe ga yatashe. Reka noneho nari mvuze ngo nzamuke, ngwino urebe musaza wawe, nanjye reka nzamuke ngere hariya haruguru, aho haruguru. Mama, ndebe usubiyeyo? Mukecuru Ngerina ngo yararwaye, noneho ngo amarega kurwara, ndavuga ngo nanjye nzajya kumureba. Noneho igihe ntaragenda, nanjye nama ndwara amakonyange umubiri wose. No. None ko ndumva akabaraga kabaye nk'akaza, nari mubwiye ngo akuzingazingira agatsima. Ndashonje. Narangiye. None reka ngende. Ariko ntutinde. Niko musabwa we, sintinda burije. Ugaruke ga, dore ngo ubu ngubu bari no mu gukubita abantu. Iki ni igihugu se? Ehehe, ugaruke. Niko nyamuze. Oui. Mwiriwe mute? Twiriwe neza. None ko mba numva mukecuru bintambwira n'ibiki none? Reka nkubwire musantu, wabona ikiri gutuma mama ari kwanga kukubwiza ukuri. Dema ari mu kutubwira buri munsi ngo tuve muno, ngo tuve mu wiwe, ngo tuve mu wiwe. Ngo iki? Nimbaga inzu za hano mu mujyi zisigaye ari iz'abagore, nanjye simbizi. Uko ntumubeshe? Ni ukuri, mama yanze kukubwiza ukuri. Ntabwo chéri yakora ibyo ngibyo. Tisheri, ibintu mama umanutse ejo ntiwomwemera, ntiwomwemera abagabo bo mu mujyi. Ubukobwa buvuye ruguru ni ukumuzamumera. Bashaka kumbwira ko chéri yokwirukana mama, kandi ari wowe umbwira iminsi yose ngo dutumire mama aze azadufasha abana tumukurire ruguru. Mama yanze kukubwira ukuri, kandi mama ntiyobasenyera. Ibyo bintu yabikora ariko? Yobikora buri munsi, ari mu kubyuka saa 7. Uzi ngo ya migati tuza tuyirya, mayoneze se ngo turayibona? Ninde nabizaniye atari mama? Tuyibona sangahe se? Umunsi waje hano nibwo azazana ibiryo musa kandi. Jewe uri mu kuva ku kazi nkazanira mama umugati, nkamuzanira mayoneze, nkamuzanira buriya bwa buki nazanye, ntibamuhaye. Mama yarwaye inkorora, yaragiye nko gupfa, none Dema yakubona ugeze hari akabuzana. Naba ndahari. Ntabwo tuzatubona, ntabwo tuzatubona. Ntabwo nzumva, ariko ntabwo nzumva ibyo nkora byose. Nimba mpanduha none ko ndaruhira umubyeyi wanje, ariko ntabwo chérie, iyo mico rwose ntabwo nyimuzi, sinzi rwose, ntibishoboka. Ihute, ndebera ibiryo, ndashonje cyane, ariko ndashonje. Wama wihuta uzane ibiryo, chérie. Abe. Noneho ko wiriwe uryamye, ntiwamenye ko naje? Nakumvise, ariko numvishije umutwe uhaye ndya. Biteze? Ni sawa. Wabaye iki? Ndwaye umutwe, ko numva utameze neza. Nta miti waguze se? Kandi nari nzi kuri buyinzanire. Ariko sha, nta mafaranga nagusigiye? Nta rutege nari mfite rwo kuja kuyishaka, tuzi se ko ibitaro Kubera iki se byahanga. utatumye Nyamazayeri? Ntiyararanga? Nari mu cumba, sinzi, sinari nzi ko ari muno mu nzu. Kandi ndabona usa n'uwababaye. Cana umutwe wandiye kuva burya wagiye. Oh, pole sana. Bari agahanzi. Ariko ntacu, ndaje kureba ko wenda nimara kurya nkuzanira imiti. None ariko hari ikintu barimo nshaka ko twavugana, ko hari ibintu umukecuru yarimo ambwira ngo arashaka kuja mu nzu yabo. Urabyumva gute? Hari ikibazo gihari? Uwo mu nzu yabo si hariyo baguze? Siko nageze hano umukecuru akambwira ngo arashaka kuja mu nzu yiwe na Nyamazayire. Hari ico mwabivuganyeho? Inzu igenda gute? Kuja mwabo nyine, bateke, baje mwabo tubatekeshe. Zigenda gute? Ntabwo byumva. Akumiro karagwira, inzu yabo umukecuru. Umukecuru nyine. Ku mukecuru ni umuntu wo kuvuga ngo aje mu wiwe? Kandi yabimbwiye. Umukecuru akanga nko karakora hasi, none ngo araja mu nzu ye, aracyafite imbaraga zo kuvuga ngo aje mu Ariko nzu ye. Reka nkubaze kandi umbwize ukuri, ko mfite amakuru ko ushobora kuba uzi usigara ufata umukecuru nabi muri ino nzu, ibyo bintu ni ukuri cyangwa se ukuri? Ntayo mbyumva, niyo matwi ya mbere abyumvise ngo njewe njewe. Ntabwo ari wowe uhagaze wirirwa umbwira ngo dutumire umukecuru iminsi yose? Cane. None? None nyine kurumva nomara kuvuga ngo tumutumire, ngasubira nkarenzaho kuvuga ngo umukecuru ngo aje mu wiwe. Urabizi ko ndi mu gusohoka hano mu gitondo nkagera hano nijoro, ndi mu kwirirwa mpaya nzunguruka hano nshaka amafaranga kugira ngo mubeho na mama abeho, ndetse na mushiki wanje n'abana. Bambwiye ko ya migati ndimo kuzana nimugoroba nzanira mukecuru, urabizi ko abakecuru bavuye ruguru baba bakunda imigati, ntayo uri mu kubaha, ya mayonezi ntayo, na bwa buki ejo bundi wabonye umukecuru yaraye yicaye ahayakorora, ndagenda ngo urubuke ngo ni wowe uri mu kurya ubuki wabaye umwana. Sinari ko umukecuru agira amacubwa, ubuki niwo wabumaze rwose. None se ko nariko nibaza n'ubundi igituma iriya nkorora itari mu gushira kandi narazanye ubuki simbi? Niwo wabumaze ahubwo. None si inkorora wosanga ni nka corona, kino cyorezo caje ubu nyine. Niwo wabumaze. Mukecuru akurahe corona atari mu gusohoka hano? Ayiwe, mutazigira gute? Aza asohoka hano. Uzombaza amakuru witonze. Taba mu nzu umukecuru ngo yagiye gusurana, ngo ari ku Kibundi, ngo ari kumuramza, ngo ari hehe, iyo ariko kuzana corona. Eki, ibyo bintu mashe ntukazubeshe. Hako se ko nakwizera, iki cyabaye? Ndarengana, ndarengana rwose. Mukecuru ntawe nasohoye mu nzu, gusa ni mukubona yacecetse Usanga cane. We yewe. Karibu mukecuru. Nagarutse. Karibu, karibu. Mwiriwe, mwiriwe. Mwiriwe. Karibu. Mvuye kureba wa mukecuru. Yo yarashize. Ni ukuri? Yarashize. Usanze ameze ati? Ayaye, nta muntu urimo. Abaye ngaho. Hey. Nta muntu urimo, nta muntu. Ese ni iki yagwaye? Nawe ni nka rugagara. Iyi rugagara yamfashe. Uzi ko none iteye? Ni rugagara. Namubwiye noneho ngo njyewe ga nabuze ubuki, ariko nza numva ngo buzabukiza. Ntamubwiye nti umuhungu wiwe Ngo ngwiki? Wagize gute? Nabuze ubuki, sinumvishije ngo buzabukiza. Aho. Mukecuru, ni ubuki ushaka cyangwa urashaka inzuki ubwazo? Ubuki turi mu kurya Ceceka, buri gitondo. Banza uceceke, banza uceceke. Njyewe. Banza uceceke. Ayiwe. Uceceke. Mwana wa. Nga subiramo, mukecuru, ngo wabuze iki? Hari ubuki wanguriye, niko musa, hari ubuki wanguriye. Sinaherutse wa munsi uvuga ahangaha ngo uzongurire ubuki, ngo iyi rugaga rurebe ko yokira. Hari ubuki karambwira ngo inzuki ntabwo arampa, ntabwo ndabona. Nakubwiye gute? Ceceka. Nakubwiye gute? Sinakubwiye ngo mukecuru iriya nkorora yanze gushira? Umva mukecuru, aho wa munsi ngenda aho kubwiye ngo ejo, sinakubwiye ngo uryame wihangane, buraca nkuzanira ubuki? Nazanye igishupa kiresha gutya c'ubuki aho ngo mare ngiheza chéri, ndamubwira ngo uzoza uheza mukecuru ubuki, kandi azoza gusigira ku mugati, anaguheze n'ubundi. None urashaka ariko urashaka kumbwira kuko ntabwo yaguhaye? Niko mayewe. None Ayiwe. ejo birandenze. Ayaye mayewe. Mukecuru, vugisha banza ukuri. ureke. Nta Mayewe. buki uri mu kurya buri gitondo n'umugati na mayonnaise. Urazana iryo shupa ngo magi. Mayonnaise urayizi se? Ayiwe. Mukecuru. Dayewe. Ahubwo ndumva si ubu iyo gusa. Mabore, iyo mabore niba ari Umva iyo chéri, neze, ntabwo niba ari ntabwo ari iki, ubu kashaka. Iyo yo gasinoyimenya, ariko ubuki bwazanwe n'inzuki. Nimba ushaka bazokuzanira umuti wa Sinobuyobe. muno mu nzu. Aya. Nicyo ashaka, naho ubuki bwo nza mbumuha nimba ari umuti Ariko bashaka. ariko wa mugore we, Ntabwo ndabona noneho daye. Iyo ni imico nyawe wadukanye muri ino nzu ko Oya, ntawe wari ubwiye. Oya, ubwo buki ntibube ikibazo. Noneho ejo bundi yarambwiye ngo nisohoke muri iyi nzu, ambwira ndi kumwe na mwana we n'amazayiri ngo tuje mu nzu yacu. Noneho mbonaho kuzoza mvuga ngo nirirwe ku musonga, nta makuru uzi ko tugiye gusohoka muri iyi nzu. None nta rugambo, nta gusenya. Nakubwiye ngo niba atari ukunsubiza imuhira, nsange so azoza aja ku rugamba, navayo ansange mu nzu, mbiringa iyo kankoto, turye twembi, tunywe amazi, turyame. Ariko iki si igihe cyo guterana amatiku n'abakazana. Ari mu kubyuka isa zirindwi. Ngo iki? Nizaza abyuka. Umva hano chéri. N'amazayiri yabaye uwiriye guteka, icyo ntikiraba ikibazo cyo kubyuka isa 7, si ikibazo, ariko Ariko uzi unywa icyayi? Noneho ibyo, yewe, noneho ibyo reka tubireke, reka Oya. tubireke. Nanjye ntokirebera icyayi si ikibazo, ariko noneho kugira ngo tworohereze Imigati ndi mukurunda umwana. muri ino nzu, mpaya nkuzanira umugati, ninde wundi ndi mukuzanira? Si abana bo ntibahari? Abana nyine siko. Imigati si ikibazo, umutsima uba uhari, ariko noneho wowe icyo wumva umbwira amajambo abiri. Noneho njyewe nari ntonnye ngo udushyire mu nzu yacu. Utabishoboye, data, ndabizi ko ubushobozi bwo muri uyu mushashya nabwo bwabaye ibindi bindi, ureke dusubire imuhira nayo inama zayiri azoza ahura ibigori, tuzingazinga ako gatsima tukarye, nje na soga avuye guhura n'iyo murere, nazoza agira ibahata agataha. Umunsi gatazotaha namwe muzobimenya. Mukecuru, utahe nakuzanye ejo bundi uri umupfu, noneho none usubire kandi ufate iriya misozi. Ndataha kubera ko sinzoza Mukajembwe, iriya mbeho izokumara. Ntakwizongera, sinari mpasaziye. None nzoza nirirwa ntongana n'umukazana ngo ninsohoke mu wawe? Bakubwire, kera ndabona ugiye kumbira umunyamakosa. Ejo bundi nari narwaye inzoka yo kwiruka, ndara hanze, ngira ngo warabibonye. Noneho ngo guce mu gitondo udutotsi turamfata kubera ko naraye ngize gute, naraye nicaye, naraye niruka. Umva ikinyoma. Oya, ye mureka avuge. Ngo ndyamire yama ibindonde, mukecuru, umunsi wamujaha. None uko iminsi yose wowe Naho wewe byahereye. wagwaye inzoka idakira. N'uwo munsi niho indonde yatangiriye. Oya ye. Ntabwo Mama. Ngo naryamiye. No, Naho ubundi sinza ndyamiye. Ntabwo Kuryamira. mzumva, ntabwo mzumva. Si wowe wagazumbwira ngo tuzozane mukecuru? Noneho icyo ntikiraba ikibazo, daye musabwa we, icyo si ikibazo, ntikiba ikibazo cyo kuryamira. Wewe tugirire tuve muri iyi nzu niba ubushobozi Ayo bugoye. majambo yo kubabwira ngo basohoke, kurakenera ngo baje. Ni mukecuru wari wabiteye, yamaze ahagarara hano kuri uyu muryango w'icyumba cacu, arakomanga kaze none niba amayi baduhurukanye. Ariko none ni igitanda. Ariko uyu mukazana wanje azoshya, mana we. None urumva nawe, Mana we. mukecuru umanutse ejo bundi, none kagiye Niko ma. gutuza amahoro. Agiye kutubuza amahoro ni iki? Oya. Mukecuru urya, akoga, akaryama, ibiryo Oya, bihari. ye. Nza N'ubu nkora. nyine ngira ngo wamureba kubi kumwe, afite inkovu z'ukuntu ariko nkomangira hano ngo No. nibyuke nguyu. Oya. Wari waryamire wabaye? Nari narwaye inzoka. Ni wa munsi wari wagwaye? Aho ngayo da, ngayo, reka nsohoke muri iyi nzu noneho mbise Uri iwanyu. kuririza ntasuka. Oya. Noneho reka umugore wawe mugumane. Kandi ibi bintu nari nabikubujije, ndakubwira ngo reka nje ngume muhira. Njyewe nari natonye ngo ngume muhira, nubwo amazu ba nyakubura ijuru bayamaze noneho bayatwika, ariko undeke ngende, undeke nsubire muhira. Uzi ko abagore igitangaza. Hoya Ariko yemureke. uzi umurundi. Nari nzi ngo mukecuru yaza Ah, uzi umurundi mukuru none wa- mukecuru nawe aje kunsenyera. Mukecuru ubu ngubu Aje kugusenyera iki? None Oya ye Ndi mama. mukuru wa kubwande. Kuhangira umunyamakosa. Oya ye mama. Uretse kurwana inzoka ntibibaho, joro waraye nicaye. Wagwaye inzoka idashira. Nigwaye ijoro rimwe. Oya ye, singusenyera. Aya aya, ayo marira yawe atanse mama, ntabwo ndi ngaho. Yewe musabwa n'amazi ayiri, ngwino, ngwino, ngwino. Karame mama. Ngwino, ngwino uvugane na musabwa na mwene we. Hey. Niko musa, noneho narintonye. Njewe yaratonye atya. Noneho narintonye ngo uyu mwana nanduhura yogiraga ngo nashatse kumuteranya n'uwabo. Noneho ndore yatwirukanye muri iyi nzu ndi kumwe na Inamazayiri. None ubwo atangiye kurira, uzosohoka muri iyi nzu adutogose. None gaho kuvuga ngo nzosigare ntogoswa ntaratogoshejwe na mayi, udukure muri iyi nzu, urebe aho tuje. Nunabone urufaranga uruduhe dutahe. Yego. Dutahe. Jewe. Karame. Jewe sinaje gutandukanya abana. Ibi bintu mukecuru ari kumbwira ntabuki, urabona mukecuru aryo muno. Ubwo ni ukuri mama yakubwiye, njye nta buki ndigera mbona mu. Ntabuki urugero ubona muno. Nta buki, nta buki mama. Urabona mama ari kukubesha ariko. None ubuki nazanye muno kazanira mama kubera inkorora yari yarwaye bwagiye. Ariko musa aba yarakize, iyo aje kubumwa aba yarakize. None Kandi niyo tukiva ruguru nta korona twigeze tubona. Ntabwo muzumva ariko niko chérie. Yeah. None ko urashaka kumbwira ko abantu babiri bahaye bakubesheje? Babazi singaba bakwicaye iruhande. Mumbabaze, ntasoni. None ko nakubwije ukuri ukanga kukwemera. Kuva wa munsi nkubaza, narababajije, bambwiye ko nta mugati uzubaha mu gitondo, uzubyuka hano saa 7. Nyamazayiri uwamugize umukozi wawe aho umukecuru ari mu kubona imirimo Nyamazayiri ahakora, yaruha akaja gukora imirimo nawe. Umva hano kanguhishuke. Mbwira ikintu uza wirirwa ukora muno. Reka nguhishuke, n'iminsi nza nirirwa reka mpaye nirirwa nguhishuke. kuko ndashaka amafaranga. Ndumva amakosa yose uyafashe uyandunda ku mutwe. Oya dema, ntabwo yafashe. Ese sinacecetse ukavuga? Reka Avuze nanjye ukuri. nkavuga. N'amazayi, ceceka, ceceka. Nagiye gushaka kugushakwaho wewe, sanga mukecuru hano ari we mama wawe akirusa igituntu, kandi igituntu gifata kwinshi, bamwe baza bakorora. None ushatse kumbwira iki? Nshatse kukubwira iki? Mukecuru ubu ukaza bumwe, ariko kubera ko yigeze kurwara igituntu. Kuko urabona ko mukecuru n'ingano yiwe yonanirwa gutandukanya ubuki n'amazi cyangwa n'icyayi gisanzwe. Ubuki Arakimwa. Arakimwa chérie, arakimwa, ariko kubera ko ari igituntu yarwaye ntacu ubuki bwo mumarira. Ntushyireho mama izo ndwara, nta gituntu. Nimba ari ukumushyira mu mutiba Banza w'inzu umbwire. Nimba ari cyo ashaka. Mushana arataka arakubesha. Noneho ntitwaje gupfa ubuki, saba abana babaye bato. Nje nari nsariye ngo musabwa nshakira itike nzamuka. Niko mukecuru. Nshakira itike. Ese mama, iryo zamuka njyewe singisubiyeyo. Njyewe Nzagaruka nzasanga mama. muzehe, nzasanga None se muzehe. njye nzatandukana na musaza wanjye ngende dema? Uzosigare, uzosigare. Reka njyewe Dema yaje adusanga muri uru rugo, twamusanze iwabo. Ariko ndimukaza mubuza abandi bantu amahoro. Mama wagira Muramukazi wawe ntashaka ko Urayambuza tubana. kabiri mukecuru, urayambuza kabiri kuko Oya. yambujije kandi utarashira n'imyate ku maguru. Ayo Ariko rega. umuntu w'umubyeyi Ariko chérie, aza asenyera abana cyangwa ntako wabaye. Dema Uragira se akubwiye ngo ukuri. nagusenyeye maye? Sinagusenyeye, warambwiye ngo dusohoke muri iyi. Ariko Ufashe amakosa ukayanga. Uzi ingenda nzanirwa nyiruka ku zuba cyangwa ntabyo uzi? Reba musaza wanjye ukuntu yabaye yirwa twirukira, ugira ngo ni wowe wenyine uzwi muri ubu. Mayo, sinkeneye Ntacyo wabaye. kugusenyera, Umva mukecuru. nkeneye ngo ugume mu nzu yawe ugire amahoro. Banza untegere, muno ni mu wanje. Ino nzu ni jewe uzuyishura, ibiryo biri muno. Hari amafaranga uzikora? Ntuza wirirwa uryamye muno guhera mu gitondo kugeza igihe saa ugenda 7 kurara. saa 8. Sinje uri mu gukora amafaranga. Inzu ni ejo uyishura, amazi ni ejo uyishura, ibiryo. None ico tuma ibiryo nzazana mukecuru atabirya, ico kintu kibiterwa n'iki? Wega mutwe w'urugo, uzi kumbwira ngo inzu zuyishura? Ngo None iki? niwe mutwe w'urugo. Aho. Wari ubizi ngira ngo. Aho. None se wowe utari umutwe, ni ukuvuga ngo uzozo nzana byose niza Uzoza ubijya wewe. Inza mbibaha. Uzibere. Ni inda mbi gusa. No, no. Ngo iki? Ni inda mbi, ni ukuri. Ngo uvuze gute? Dema yiwe. Ngo iki? Uvuze gute? Ni inda mbi. Uvuze gute? Uzomvuge. Mubabarire, mubabarire. Ngo iki? Reka nkore. Oya, yewe. Karavuga ngo mama ni iki? Yewe, niko yewe. Mubabarira Dema, Niko mubabarire. yewe. Ni abagore baza bumva amakosa. Ngo iki? Muzamubabarire. Oya ye, musabwa. Oya, oya, oya. Reka Niko nkore. musa. Mubabarire, mubabarire. Musabwa. Reka nkore. Dema, uzoza wumva amakosa. Uzomva nkubwire. Reka bamwe. Mubabarire rata, mubabarire. Imbere yanjye kurabasha ukabwira mama ngo niki? Musa. Noneho reka umwana. Mwazanye kunyica cyangwa mwazanye? Dema, ari abagukoze iki? Dema, Noneho bagukoze iki? Ndanakuvugiye. Mureke. Ma, Mureke. dutahe dushake amafaranga. Ndakwereka. Reka nota akazuba aho hanze. Ma, uragiye. Uriho.